yarashyigikiye se byo kuzasenyera abantu urabona ko ari ibintu bizima yarashyigikiye ko bazasenyera abantu murumva aho kujya umuco w'igihugu aho kujya ngo bakurikize yarafashe abo babiriyi nko kuza u Rwanda rurimo Repubulika kandi Repubulika icyabyaye akibonye ngo mu rukiko ngo yarisuzuye kandi wabone hirya aha ngaha aha ngaha nuko mwabwiwe n'iki se ko uwo munsi yaje inaha mwari musanzwe mumuzi cyangwa hari umuntu kandi tukubwira ko bari aha ngaha none mwari musanzwe mumuzi aha ngaha ariko kandi iyo wigeze ngire paramount ibyo kuzica aho twarapfiye barahayoborwa icyo gihe ariko wakangahe mumukubita yari ku wakangahe umunsi ari kimwe ari gutariki n'ukwezi muri 59 ariko mwari bangahe urubyiruko mwahuye na mwamukubise mwari batatu yarabamenye aravuga ati ni kanda ko nkubise yari umuturage we nangaha aho bose yari kure yarabimenye ko ukora imwebwe oya ndavuga ubiye ngo imwendo ari nyuma aba ese we ntabwo yigeze yashaka kubarwanya yari rukanse icyo gihe byagenze bite mwaramwubikiriye cyangwa mwabanje kumu tumubikira se ariko twamuboshye niba yararwanaga nyine ko yatagushye yararwanaga nyine nabo ese ntashobora kwirwanaho ubwo mumaze kumukubita nta muntu waje gutabara cyangwa se mwararangiye mumubonye mumukubise muramwihorera yabonetse agenda ndatse nta ngo mubaze kugira ibyo byose nta nkurikizi mwumvaga birabagiraho by'uwo mugabo uwo mugabo ntuzambonye umutwe mwumvaga nta nta nigeze ibagiraho kandi koko mwamukubise umwami akiriho nangize ngo yari yarangire gupfa ariko agiyemo nabanje kugira ngo amuhorere ntacyo mu mbese ibyo ni yarakomeje aragenda ajya kuba sushefu